Tours and Travel. Abangaba barimo gutegura irushanwa ryo kubungabunga ibidukikije. Ubwo wenda aradufasha duterekereho utu nawe uraza kumbwira. Fida, nawe uri umwe mu bantu bafite abana bakiri batoya bateganya kugira gute, bateganya kuzabamo abakinnyi beza. Ariko nk'uko tubizi neza ko Leta y'u Rwanda igenda ikangurira Abanyarwanda n'ubundi muri rusange kwita ku bidukikije. Urabizi ko n'isi yose kugeza ubu ngubu bahangayikishijwe n'ihindagurika ry'ikirere rituma ibidukikije ndetse n'ibinyabuzima byinshi muri iyi minsi birimo kugenda bihura n'ibibazo. Iyi rero Eco Arts bakaba barimo gutegura irushanwa tuzagenda tunagarukaho cyane cyane, tugenda turiganiraho, rizahuza abana bakiri bato mu bijyanye n'amarushanwa bafatanyijwe na Sikoto. Sikoto ikaba irimo rero gufatanya na Eco Arts mu gutegura iri rushanwa rizaba rihuje abana bari munsi y'imyaka 15, 18, cyangwa se urubyiruko muri rusange ruturuka mu bihugu 20 byo mu bihugu ku isi hose, mu rwego rwo kugira ngo bakomeze kuzamura ijwi ry'urubyiruko mu kubungabunga ibidukikije. Aba rero barimo barategura irushanwa nk'uko mu minsi ishize, urabyibuka, muri kongere ya FIFA uyu mushinga waje kugezwa kuri iyi nama yari mu Rwanda, bagaruka kuri iki kibazo cyo kurwanya ihungabana ry'ibidukikije, bavuga ko hagomba gutegurwa amarushanwa agomba kubera mu Rwanda. Niba nibuka neza, ni mu kwezi kwa karindwi nibwo aya marushanwa azaba, akazabera i Kigali ndetse n'i Rubavu. Hakazaba harimo imikino igiye itandukanye, hakazamo icyo bita imikino harimo siporo, hakazaba harimo siporo muri rusange, hakazamo ubukorikori, ubuhanzi, umuco ndetse n'imyidagaduro ikunzwe n'abagize n'ubundi ikiragano gishya cy'urubyiruko. So ubwo rero Fida, sinzi niba ibijyanye na Sekoto waba ubiziho cyangwa irushanwa waba urizi, ariko n'irushanwa ririmo kugenda ritegurwa kuzaba mu kwezi kwa karindwi, hakazaba rero hari urubyiruko nibura ruturuka mu bihugu 20 kuri iyo mikino. Siporo tuzayibonamo, ubwo tuzagenda tubigarukaho cyane kugira ngo tuzagende tuyitsaho abantu babimenye. Ubwo nkamwe mufite abana bari munsi ya 10 ya 18, 15 na 18, iyi mikino ikazagenda iba muri rusange, bareba uburyo urubyiruko rwakangurirwa kureba uburyo ibidukikije byabungabungwa muri rusange. So, ntekereza ko Hanyuma se Sekoto ni? Ni abateguye n'ubundi iki gikorwa, Sustainable Environment Conservation and Tourism. Ni irushanwa ryaba ryiswe Sekoto, ariko rizaba rihuriyemo urwo rubyiruko ruri hagati ya 15 na 18, bagakina imikino igiye itandukanye, ndetse mwumvishe ko harimo n'ubuhanzi, hanyuma abazatsinda bakazahabwa n'ibihembo. So aho niho ari amarushanwa amwe n'amwe agenda ategurwa ku bijyanye n'ibi bigo biba bigenda bitegura amarushanwa yo kuwenda kureba uburyo ibidukikije bifatwamo neza. Hari amarushanwa nagiye njyamo yandi makampani nk'aya ngaya, ariko icyo kiba kigamijwe ni ukureba ese urubyiruko ruzi icyo tugiye kuganiraho. Aha rero iyi Sekoto cyangwa irushanwa bazaba bareba ku bijyanye n'ibidukikije. So, tuzagenda turigarukaho mu minsi iri imbere kubera ko bateganya kuzabikora nko mu kwezi kwa karindwi. Tuzanatumira bamwe mu bayobozi babo kugira ngo batubwire ese uburyo byateguwemo n'abagomba kubyitabira muri rusange, ibyiciro byose, yaba ari abahungu cyangwa abakobwa, hanyuma bagende babigarukaho, tubiganire, turebe uko bizaba bimeze. Ariko twaba duteguje ababyeyi, bazaba ari harya mu kwa karindwi, ni ikiruhuko, hazaba harimo ikiruhuko. Nko mu matariki 15 gutyo. Hazaba hari ikiruhuko. Yego, grande vacances. Okay. Nibwo bizaba. Ni mu kwezi kwa karindwi. Ah, iryo ngiryo ndaritwaye byewe. Uraritwara? Ba bana bawe nabonye. Irushanwa ngiye- Ese kuki wahisemo kubambika ubururu? Ubururu simbizi, irushanwa ngiyemo ndaritwara. So, umwamaro- Ahubwo abo bantu nirijya kuba ugomba kuza hano bakatubwira terms and conditions, ibintu bisabwa. Oya, bazaza hano badusobanurire mu by'ukuri, kuko baravuga ko aya marushanwa naramuka asojwe hazarebwa amakipe abiri, iya mbere n'iya kabiri ariyo ahembwa, andi makipe asigaye azahabwa inkunga ntoya yo kubafasha guteza imbere ibidukikije. Ubwo se ntiharimo amajezi? Ubwo ni njye. Harimo jezi. Oya, izahembwa ya mbere ni njye. Ni wowe. Iya kabiri niyo nazi, ariko nibiba, oya, iri rushanwa ndashaka rigire ryaguke. Yari rizaguka. Ntibazavuge ngo ayo tuzatumira turayazi. Oya, bazatumira abantu bose kuko n'urubyiruko, iyo urebye nk'imibare barimo gutanga, ni urubyiruko rusaga nibura 600 rukina umupira w'amaguru, ruturutse mu makipe nibura 20, urumva? Si ubwo rero ntekereza ko bizaba ari sawa. Ayo makipe ariko ntabwo bayamentioninze. Ntabwo bayamentioninze. Iryo ngiryo ndaritwara, uzaba unyungirije sha. Nk'umutoza ukungirije, iryo twaritwara. So ngira ngo ni iryo rushanwa rero rizaba rihari, tuzagenda tugarukaho, rya Eco Arts ku bufatanye na ibita ngo ni Classic Tours and Travel, kubungabunga ibidukikije. Ubwo tuzagenda tubigarukaho, tuzababwira uburyo ryateguwemo. Reka.